uriya munsi niba nzarara nsake ndazijoro nzabyuka nsenge bakunze ba filime Inzira y'Umusaraba season ya kabiri episode ya 10 season ya kabiri episode ya 10 ibintu bigiye kuba byagenda bite ko noneho ibintu noneho byakomeje gukara ibintu byahinduye isura ngaha mwishyizeho umushaka kunyibira umugabo w'umwana wanjye iribagiza ahangaha yiteguye neza cyane kandi iribagiza afitemo nakantu kuwoba kwera ko iribagiza ari kuvuga ati ibintu biramutse atari ibyanyabyo koko nkabona ruriho ubusa kubera iki iribagiza akomeza kugira ubwoba kandi twese tuzi neza ko cyusa amukunda kandi koko cyusa aramukunda byukuri iribagiza ntabwo bagakwiye kugira ariko nkuko mubizi umuntu ntabwo abora kugiramo akantu kuwoba kubera yuko abari gutekereza byinshi abayibaza byinshi yibaza biramutse byanze nkuko byize ko cyose ugomba kumuhitamo ese biramutse byanze cyose namuhitemo byagenda gute ko none umwana w'umukobwa iribagize ko ntantu yaba asigaye hagatangaho kabisa uyu mukobwa bita isimbi mwamubonye isimbi ngira ngo muri kumubona kuko iribagize na isimbi irabigize na isimbi na ukobwa babiri batandukanye cyane yaba mu myambarire iribagize ari umukobwa wambara urukanzu runini ndetse rudadaba atambura ubusaterekana imbere cyangwa aterekana ubwiza nyaburanga bwe bw'imbere ngo bigaragaze ariko isimbi ni umukobwa wambara hafi ya nabyo umukobwa buri gihe wambuye utuntu tumugaragaza wese tugaragaza amaguru ye twenda kugaragaza hafi n'ibindi bice bye byose sinzi rero hagati ya iribagiza na isimbi ngo ninde wambara neza ngo ninde cyusa akunda wambara ese cyusa akunda umuntu wambara ibintu by'ubusa cyose ko tuzi ko ari umusore wiyubaha ayabukunda isimbi kubera ko nyine yabukunda imyambarire isinzi neza ko kabisa ko cyose yabukunda imyambarire isimbi kuko isimbi ni umukobwa wiyambika nabi tuve muri ibyo hano harimo ibintu byinshi byo kugira ngo tuganireho ndetse tube twasobanukirwa byinshi tubashe no kuba twamenya amakuru y'ibintu bigiye gusohoka muri iyi episode ya 10 ahangaha niho uruzajye umenyera amakuru yose ndetse ikibazo cyose uwaza cyangwa ikibazo cyose wifuza kubaza gusobanukirwa kuri iyi filime wakwandika muri comment hari n'inyunganizi wakwandika muri comment cyangwa ari icyo wifuza ko cyazaba wakwandika muri comment hanyuma natwe tukabajyanira ubutumwa tukabogereza ku banditsi b'iyi filime akabasha kuba bagenda babyitaho babikurikirana so dukomeze kuko twabonye ko kamarade na Emile bageze kwa mubyara wa Emile rwose ni umugore w'umutima mwiza n'umugore ukunda abantu wita ku bantu yemeye kubafasha arabakira abemerera yuko rwose agiye kubitaho ndetse azakora uko ashoboye kugira ngo abiteho uyu mugore ni umugore w'umutima mwiza ndetse ni umugore kabisa ufasha abantu ese ko twese tuzi yuko aba bagabo babatumyeho abicanye kandi ikintu kibabaje cyane hari umuti bafite ugomba kugera kuri iribagiza kuko uyu muti usobanuye byinshi haba kuri ba Emile cyangwa haba kuri iribagiza kugeza ku rwego bashobora no kwemera gupfira uwo muti so uyu mugore yemeye kubacumbikira kandi twese tuzi abicanye babatumyeho ndetse abo bicanye bagomba gukora uko bashoboye ko ariko kose bakagira icyo bakora sinzi neza niba ko bari abagabo baje bameze kuriya bari busige nta kintu kibi bakoze kandi ikintu kiri guhungabanya ibintu byinshi haba ku byo twese twitegaga haba ku byo twese twitegaga hari ikintu bari abagabo bashobora gukora kandi bari abagabo barakora ibintu bibi cyane bari abagabo baza gukora ibintu bibi cyane ndetse ibintu biri budutungure twese ntuzi gutungurwa nihagira umugabo upfa muri bariya cyangwa bose baramutse bapfuye kuko bari abagabo n'abagabo b'abanyembaraga n'abagabo babizobereye mu bintu by'ubugizi bwa nabi bashobora kwiza bakagira uwo baba bakwica ikindi kintu twabonye ahangaha kidasanzwe uyu mugabo wa Mukantambara twabonye ko aryamye twabonye aryamye uyu mugabo rwose umugabo wa Nyirantambara wa Mukantambara twabonye aryamye arangije aruta ari kumwe na Fabiola yarose ari kumwe na Fabiola ndetse baryamanye ndetse amara kurota baryamye na Fabiola twese twabonye ko Mukantambara yise abafata akibafata mwabonye ukuntu byagenze mwabonye ko Mukantambara nta mbyo urara Mukantambara uramutse gufashe yahita kwica ndetse akakwica byanya byo kandi umugabo we nawe
we yavuze ati uyu mugore aranyica na afite ugavuga ati uyu mugore aranyica ndetse uyu mugabo rwose afite gushaka uburyo akemura ikibazo cye gitaramubana ingora baze cyangwa kibe cyabasha kumurenga umagomba gushaka uburyo akemura iki kibazo gukemura iki kibazo nta kundi n'ukumena amaraso kuko ataminya amaraso aye nayo nawe ubwe ashobora kumenwa kandi twese tuzi uburyo ibibazo rwose abagabo bikemura uburyo bakemura ibibazo no kwica abantu ndetse se uyu mugabo arabigenza gute mwebwe muratekereza ko uyu mugabo yabigenza gute cyangwa murifuza ko byagenda gute ngo umwanditsi w'iyi filime cyangwa se abanditsi b'iyi filime bazagenda kubasha babikurikirana kugira ngo dukomeze turyoherwe ndetse dukomeze twenjoyinge iyi filime n'uburyohe bwayo kabisa ntabwo arakuvuga yuko iyi filime irenze ndetse iyi filime kabisa ikomeje kubica bigacika kuko ubu tuvugana nta yindi filime muri iki gihugu cy'u Rwanda irarebwa kuriya nta yindi filime iragira vizu zingana kuriya ngo irebwe n'abantu bangana kuriya ndetse ibe yabasha kugera ku rwego rumeze gutya aho buri wese yicara buri munsi ayitegereje kabisa buri wese yicara buri munsi ategereje ati biraza kugenda gute indi filime yanditse neza indi filime iryoshye niyo mpamvu rwose banyurwandika filime cyangwa wanyiri gutegura iyi filime bakwiye ibihembo kabisa niyo mpamvu kandi namwe tubakunda cyane kuko mukomeza gukunda filime yacu ndetse mugakunda n'ibiganiro byacu igica ni kintu yashyiriweho no kugira ngo ibe urubuga rw'abafana ibe urubuga tuganiraho n'abafana ndetse wandize comment turagusubiza ubaje ikibazo turagusubiza icyo ifuza cyose tubasha kugusubiza no kugira ngo tubashe kuganira n'abafana ndetse tubashe kuba twaganira tubashe kuba twarebera hamwe ibisa bwa ibyongerwamo cyangwa n'inyunganizi niyo mpamvu twese twajanga tugafata uyu mwanya kugira ngo tujye tubaganiriza buri munsi so tukiraho ngaho rwose ndetse mwese mwabonye uburyo uyu mwana w'umukobwa iribagiza ni umwana witwana ndetse n'umwana ufite umutima mwiza rwose nkuko ameze sinzi ngo yagukurikije ndanabwo ukukije uwitwa ngo nyina cyangwa uwiyita se kuko ntaho bafite nubwo tutazi ababyeyi ukuntu baba bameze gusa bashoboka bari ababyeyi bafite umutima mwiza kuko yarezwe n'abantu batagira umutima ariko we afite umutima mwiza ariko ubu tuvugana iribagiza yamaze kurambirwa ibyo bamukorera ndetse yamaze kurambirwa agasuzuguro isimbi amukurikirana ndetse habuzeho gatoya rwose bari bafatanye bari barwanye bari bagiye kumenana ndetse rwose biraza gukomera hanga kuko byo kubyanduka ariko kose isimbi na iribagiza barabana kandi babana mu rugo rumwe uko bizagenda uko ariko kose umunsi isimbi azongera kumenyera iribagiza kuko yamaze kurambirwa uburyo bamugaragaza hagati umunsi azamumenyera ari mu rugo cyangwa se umunsi bazirirwana sinzi niba hatazavuka intambara ese aramutse avutse intambara uyu mwana w'umukobwa isimbi murabona yayirokoka ate ko aramutse ahanganye na isimbi gutya nyina akabimenya yahita mwica mukantambara nyina ntambara ni nyiri ntambara rwose ahangaha uramutse umubabaje akagufata cyangwa akagucurwaho nago yakurebera izuba ndetse nta n'imbabazi yakugirira uyu mugore ni umugore rwose ufite umutima mubi kandi umugore w'umugobe ku buryo bugaragara uburyo buri wese abibona isimbi ari gukarangira kanyobwa niko nabyita mu buryo gukoresha imvugo ari gukarangira kanyobwa uyu musore wacu cyusa ari kujya kumureba yiyambitswishije ubuntu bw'ubujepo yiyambitse rwose yambaye ubusa rwose simbi n'umukobwa wambara ubusa sinzi niba ari byo byiza sinzi nimba ari byo cyusa akunda gusa ntimwibagirwe yuko isimbi yabwiye cyusa ati ndabizi neza ko ukunda aka gakanzu nako aka kajipo niyo mpamvu nakambaye akajipo k'impenure ha sinzi impamvu cyusa akunda kariya kajipo ese cyusa kukabwiye isimbi ko akunda kariya kajipo sinzi impamvu rero yaba akunda kariya kajipo n'ukuntu isimbi aba yiyambitse ubusa ese mwebwe mu bitekerezo mwongere mutekereze kabiri uyu mugabo warose aryamanye na Fabiola umunsi kuko bazaba baryamanye mukantambara cyangwa nyirantambara akabafata bizagenda gute ko hazahita haka umuriro ko hazahita haka umuriro kuko mukantambara ahangaha dukomeje kubona ubugome bwe ndetse uyu mugabo wa mukantambara nawe ubwe byamuteye guhangayika cyane akomeje kwibaza aravuga ati uyu mugore aranyica kandi nibyo kuko uyu mugore kuko aramutse amufashe yamwica uyu mugabo muratekereza
neza agiye gukora iki agiye gukora iki hagati ya Fabiola na Mukantambara arahita munde nabo yitamo Fabiola kuko nabo yareka ko atume umwana we asigirana gahinda ese araza gukora iki hanyuma yo kubona yuko ibibazo bikomeje kumusatira kanawe nawe byamubyanye ingora bahize araza gukora iki araza guhitamo kwikiza Fabiola ese koko arafata Fabiola amwica n'umwana we atwite kuko umwana Fabiola atwite nawe n'umwana we kandi kuze twabonye ko igisubizo kugira ngo akemure iki kibazo ari ukuvugisha Mulisa akaza kumufasha gukemura iki kibazo ndetse ibi bintu bikomeje nanjye kuncanga ibintu nanjye ngumije kubibaza ukuntu bigiye kugenda bigenda ariko niyo mpamvu twajanga kugira ngo tuganire ndetse mubashe kuba mwaduha n'ibitekerezo haba muri comment haba n'ahandi hose kugira ngo tubashe kuba twaganira ndetse tubashe kugira ibyo twahindura n'ibyo twakosora haramutse hari amakosa cyangwa n'ibindi byose mutoro mwatubwira niyo mpamvu twashyize urubuga kugira ngo tubashe kuba by'umwibaza byose tubashe kuba twabisubiza.